Byahise bihinduka. Cyangwa se ugende ukoreho, ushyiremo France, ni urugero, ubundi hano uhite ukora kuri continue. Washyiramo nimero yawe, washyiramo email yawe, uzabasha kuba wafungura account ya TikTok ifite ya porogaramu ya Creator Rewards Program. Iyi account ya TikTok rero abenshi bise International TikTok yinjiza byagenze gute? Ntabwo account zose za International TikTok zinjiza. Account ya TikTok iyi bise International TikTok, cyangwa se iyi account ifite Creator Rewards Program muri TikTok Studio, yinjiza amafaranga kuko wagize engagement ituruka mu icyo gihugu n'ubundi wafunguriyemo account, cyangwa se ibindi bihugu bifite bigira qualified views na RPM.